nuko Eric akimara kwinjira mu biro, umwarimu Peter bafashe urupapuro aramubwira ati Eric reba kuri uru rupapuro. Eric n'ikimwaro cyinshi n'ubwoba bwinshi atangira kureba hasi, atangira kuvugishwa, atangira kuvuga ibintu batari bamubajije. Arangije aravuga ati ibi ni ibiki uri kunyereka? Mwarimu Peter aramubwira ati ibi bintu waba ubizi? Ese uru rupapuro hari amakuru waba urufiteho? Eric acurika umutwe mu maguru aravuga ati reka da, nta kintu mbiziho. Emotional damn it. Ariko ikintu Eric yari akoze ntabwo yari azi neza yuko ikintu atangiye cyo kubeshya cyari kigiye kumuviramo ikibazo gikomeye cyane. Icyo atarazi ni uko ikinyoma cye cyari gitangiye kuvutsa ibindi bibazo byinshi. Mwarimu Peter aramureba, aramwitegereza, baritegerezanya. Ariko Peter abona yuko Eric afite ubwoba. Hagati aho Samweli aho yari ari mu ishuri nawe ntiyari atuje, avuga ati se Eric byamugendekeye biti? Baba bamuvumbuye. Yumvaga hari ibintu bibi bigiye kuba, akumva neza neza mu mutima we adatekanye. Maze Garase ya nshuti ya Samweli yegera Samweli aramubwira ati uzi ko numvise Eric yahamagawe mu biro nkajya kwitaba? Samweli arangije aratungurwa, areba Garase afite ubwoba, aravuga ati Samweli se byaba bimugendekeye biti? Nuko abanyeshuri bose bo mu ishuri batangira kumenya amakuru y'uko Samweli bamuhamagaye mu biro. Batangira kwibaza bati ese Eric yafashwe? Baravuga bati ese aho ntiyaba agiye kutuvamo tukaba tugiye kuba bamwe mu bafatanyabikorwa na Eric? Ariko bamwe mu gatsiko ka Eric batangira kwihagararaho bavuga bati reka da, ntabwo bamuvumbura, nta kintu babimenyaho. Patrick nawe wa mucuti wa Eric yatangiye kugira ubwoba, agira ubwoba, umutima uratera cyane. Aho ari Patrick atangira kuzana ibyunzwe, aravuga ati Eric byamugendekeye biti? Atangira kugira ubwoba, aravuga ati Eric naramuka avuze ibyanjye nanjye ndaba ndangiye pe. Atangira kugira ubwoba Patrick agize ngo afite ubwoba yuko Eric yaba yamuvuzemo mu bantu baba baratanze urwo rupapuro rwaba ruriho ibizamini. Nuko iyo nama y'uwo munsi irangira nta mwanzuro ufashwe. Samweli baramureka aragenda. Ariko Samweli ubwo yatahaga ku mugoroba yaje gutaha afite ubwoba. Ageze mu rugo kurya biramunanira, no kujya muri dushe ntiyabishobora. Aratekereza ku magambo mwarimu yamubajije, mwarimu we Peter amubwira ati uru rupapuro hari ikintu waba uruziho? Eric yihagararaho cyane, yibuka amagambo yabwiye mwarimu Peter ati nta kintu mbiziho. Ari nako yakomeje kwibuka amagambo yabwiwe na Samweli igihe yamuhaga ubutumwa. Samweli akamusubiza ati oya Eric, ntabwo nshaka yuko wanyereka ku icyo gipapuro ibizamini byaba biriho. Njyewe nzakomeza nige neza kandi ndabizi yuko nzatsinda. Nuko mama wa Eric abona umuhungu we afite ikibazo, atangira kwibaza ati Eric wagize ikihe kibazo? Eric ko wajyaga uza ufite imbaraga, ukaza ugasubira mu masomo, ukaza ukoga ukarya, nkaba mbona ibintu byatangiye kuba bidasanzwe. Eric waba ufite ikihe kibazo? Nuko Eric kuko yari atarabwira mama we ibyabaye, maze Eric araceceka. Ariko mama we akomeza kubona yuko ikibazo cyabaye ikibazo, atangira kwibaza ikibazo umuhungu we yaba afite. Nuko mama wa Eric nawe yari umukristo, afata Bibiliya atangira gusengera Eric, amwereka amasomo yo muri Bibiliya. Aravuga ati mwana wanjye, ni ukuri ukuri niko kwa mbere kandi ukuri niko kuzatubatura. Niyo mpamvu rero ndiko kwinginga kugira ngo umbwize ukuri niki cyaba cyaguhangayikishije. Aya magambo akora ku mutima wa Eric. Eric atangira kumwenyura, atangira kuganira na mama we. Ndetse ku ruhande rwa Samweli, nijoro yasengeye Eric asaba Imana ko ukuri kwajya ahagaragara, kugira ngo ibyo bizamini babonye mbere y'igihe bitazaba birebire bigatuma abanyeshuri bose bahanwa bo mu kigo cyose. Umwarimu Peter bukeye bwaho yakomeje iperereza, atangira kuneka abanyeshuri bose, kuko yari yabonye yuko abanyeshuri bose hari ikintu baba baziranyeho. Ubwo mwarimu Peter yari ari mu ishuri, yaje kubona indi kopi iriho ibibazo bisa neza n'ibya ya kopi yabonye bwa mbere. Iki gihe cyari ikimenyetso cy'inyandiko
noneho iyi kopi yo yari iriho ikimenyetso cy'inyandiko y'intoki neza neza ku buryo wahita umenya umuntu neza neza wayanditse. Mwarimu Peter yaratangaye cyane. Mwarimu Peter yafashe ya nyandiko ya mbere ayigereranya n'iyo ngiyo, abona bitandukanye, atangira kureba kuri ya kopi ya kabiri, areba ya nyandiko, aravuga ati iyi nyandiko yaba ari iyande. Atangira kubona aho ikomoka kuko yari azi neza abanyeshuri yigisha n'imyandikire yabo, ndetse atangira kuneka cyane aperereza ngo amenye umuntu waba waranditse iyo nyandiko, amenye ibyo bintu byavuye he. Patrick nuko mwarimu Peter amuhamagara mu biro, aramubwira ati Patrick turagushaka ngwino witabe mu biro by'ubuyobozi. Patrick agira ubwoba bwinshi. Patrick atangira kugira ubwoba, aravuga ati se baba bamvumbuye cyangwa? Nuko Patrick yinjira mu biro afite ubwoba bwinshi cyane. Patrick aravuga ati ikintu cyose bari buze kumbaza ndagihakana nivuye inyuma, kuko ntabwo ibi byose nabivuga ninjye byahita bijyaho. Nuko Patrick bamubaza ibibazo byinshi. Patrick aravuga ati Serike wenyine. Ese Patrick yaba agiye kuvuga umuntu waba warahaye Eric ibyo bizamini? Ese Patrick agiye gutangaza iki? Ese Eric uri kubona bizarangira gute? Ntuzacikwe n'igice cya 4. Mbashimiye yuko twabanye. Niba utarakora subscribe, nagushishikariza kuyikora ubu nonaha ugisoza iyi video, kugira ngo video zose tuzashyiraho uzaba uwa mbere mu kuzibona. Ahasigaye Uwiteka duhana umugisha, naho mu gice cya 4 njye ndi Kalisa wabo. Niba ukunda Ambassador Club Kimisagara, ubiduhamirize wandika muri comment uti muduhe igice cya 4.